Shimirwa Edith Manywa Comedy. Mana gweteretere rwose cyacavye wana yocisa n'amavi Mbese gute mu cyagegeye wane wakintu uvuye he wakintu? Nari ngiye nyine no kubanza no kugira ku Cyae. Wateye imbara cyane rwose vye ntago Nawe umaze gukurikiza so ari arega vye nyine ni ya mweru ariko se vye cyangwa ngo biso iyo gahunda y'umunsi. Wambwa. Gahunda y'uyu munsi cyane rwose vye wakintu. Ah, cyane ugomba nabyibutse kabisa, ariko nyine banamo ibintu bya bindi by'ubwana nahita ngusho nawe. Umaze kubyimba ni fresh wane wakintu man. Icyana kimeze fresh. Newa. Nungutse inama. Aha mfa fiye gatoya ntaguciye mu ijambo. Wambwa. Mbana nagezeho nsanga ari mu gikoma cya voka. Yesu! Tugiye n'amaguru badufata kibobo rwose, badufata nk'abantu badashoboye. Jesus is Lord. Twarafashe udukaro wakintu. Ariko urabizi cyane. Nungutse inama. Cyo nkwemere. Yanjye se ndavuga ya moto ngendaho. Aha aho kose ni wanevye, hamagara cya gipeti kizane. Turagira nta mutima. Cyamagara. We. Wambwa. Jesus! Aha aka ngaka ni wane rero man. Karabikora. Je tugomba kugenda twabahaye batatubonamo ingegeri musenze, tugomba kugenda twabahaye wane ako kantu ni wane wakintu. Aha sasa vye cyakira rwose mani, nyine iri peti bishoboye byanga nyine ku muhanda bimfashe cya flash yanjye. Ubanza uyizana ubundi ibindi. Banzaniye flash wanjye. Kirava. Dore flash wanjye. Jesus is Lord. Ugomba kuyigenda cyakira ba bana bo ku mihanda tubona pasi yabahereza udufara dutanu ubundi pempeni ikibundi tugereye. Banze nze nkwereke gatoya. Yes. Turata tubikora ntugire ikibazo. Njye Sawa. naje nje. Cyane uyu munsi wakintu Kimeze fresh. Twahereye ndajya mu kuzimu cyangwa Pfusha rwose wagisaza dore mani nta haraguru gato rwose muba mupfushije mwa bintu wa mani turagerayo. Banza upampeyo niba tugezeyo. Pampa mani wakintu wakintu uri hano. Abakwe batinze kwera ubu bari hehe? Mazera. Kuva mu gitondo ntegereje kugeza bahagera. Gusa bazajyana. Ese ubu turabigenza gute? Ariko sha. Abakwe Yobo ntumenyere. Papa aracyari kare, mwabategereza ko bageze mu nzira kuva mu gitondo. Ariko nyine barahagera. Wambwa. Babateguje. Aha, kandegereze ndebe da. Turebe rwose. Tegereza baraje. Atari birara. Ariko papa ntabwo ari ibirara watuza kuri abana ni abasore beza. Sawa. DJ Shimirwa wo mu Rwanda. On Rwanda. Turaga peace wa. Cyo mandi pepi cyanjye cyo mande kamaze nkore yitanga bitakwanduza nwa. Mani cyo. Jesus! We murekera. Sadara. Oh papa kubera iki? Chara. Nyamara wagisaza. Jesus is Lord. Ariko papa noneho ubu ndabona ubu byarakumye. Anyu ndebere. Ngize ngo nabakwe bazima kumbi ni ibirara bimeze bite? Uragira ngo Hari ukuntu bambaye kwe. Cyo nyine vyema. Cyo. Aha ngaha nyine urumva iri bibiri riri pufuse bya tarimani ndariravinga byo bindi bya nyabyo nyine imitima iragenda irwanamo noneho nyine mani bye sabira vuba nyine dushiture cyane vuba tukijyana mani iki cyane ndagikunda bya tari Gukorera umuti umwana ni hatari ntago turamusiga kabisa. Ego mani Ibi birara sinabi umukobwa wanjye. Reka ntabwo bishoboka. Ahubwo reka tubazemo murumuna we kubiga bivuca bivuga. Aho da. Papa njye ndabona icyo abana basore ntacyo bitwaye pe. Ego ntabwo nawe uri igicucu. Umwe ki? Mani kuranga ahubwo nari nibatumeye kututa. Jesus! Kandi iki kintu ndakimena. Nakumena wa gisaza we. Ati cyangwa urasuhuzaho gakeya. Dore Ambwa. Gisaza we. Ariko nanjye mani urimo Si ubundi bazanye inkwano ba. Yeah. Umugani. Hari inkwano mwazanye. Nkwano? Nkwano? Akubundisha. Umusirikare wacu. Eho ndashaka ubazane ya nkwano. Zana iyo nkwano sha. Bazani. Ibirara byakwiruka biri iwawa. Nahaye. Ye. Reka Yabuzemo akantu sha. Ntabwo nigeze mobera sister. Iki? Je, buretse gato. Aha, dore ni inkwano. Yesu! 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 Yego, wicara gosha. Ambwa. Ya ntabwo Umwana tugomba kumukwa. Turaga wewe. Ariko ubundi muko. Ukundi ibirara wari wahumye. Ariko se dadi reka kubaza. Aba basore bapfuye njyewe umusore naramukunze. Kandi nutenereka ntware njyewe ndijyana. Sigiye inkwano. Sigara nizagira guterera. Umusaza. Abandi bakunkoko. Umusaza. Dore gisaza ndagaswa ubundi. Urarariye. Fata ariko banze wumve uburyo imeze. Irimo n'ibiro. Fata inkoko we. Iki? Iyi iratera. Je, nakumena. Nta muntu kunkoko wanamira nibagende ntabwo Ariko se uri muko nze kubaza. Ubona iki gisura kitaza. Umaze kubyimba. Dadi urabona baye iki? Gisaza. Oya. Mwicare twumvikane byatuzanye hano duterane nta kibazo. Ashana kuvuga ko nani kiguye. Ariko tuburi kazi. Jesus! Twayemera. Mwayemere mwasaza. Ariko ahubwo si bisawa. Kandi tugapfa kuyemera. Ahubwo amafaranga mwazanye mwazanye ngo amafaranga? Mwazanye angahe? Je, ubuse mani. Ndabizi. Ahubwo mwebwe ntari. Rero njyewe gatoya umukobwa wanjye kuba bitewe n'ikintu namusanzeho byinshi ibihumbi aya 500 gatari ibyo ngibyo. Ndabona noneho iri bebi ryanyu risimbuye noneho inka twazajya nyine dutura amata ariko urureba bebi ryanyu nuko rijyana ubundi njye nkarishyira amaboko ikicara nkazajya njya imihanda nyine icyo mbonye tukagira ahubwo fye reka nungutse agatekerezo wallahi. Uyu musista tugomba kumukwa ngahe aya fye mu jambo amahudu ni ibiki mari gipfira ubundi se waba ubona kuri iki babisi manda wallahi fye babwiye Yesu 500,000 biza. Twabahaye n'umugeni ubundi ko bambwa bategereje. Utamubaye bambwa. Shimirwa Editi Manywa Comedy.